Oye kefe papakai ikitana izano osetivi ikitana izano osetivi nyuma yo gutsinda igitego kicipe kare yo kuba bakwatishwe ni byishimo ni byishimo baba ni byishimo cyane kuri sport eh ukomeza gukora cyane afana bashikira ari benshi tubazwa ibyishimo uko bisanzwe uko ndabona afana atari benshi ariko ndabashikariza kuza ari benshi batusaba supportinge aho tuzaba ibyishimo icyo wabwira abafana baba barimo kuvuga ko abakinnyi batameze neza kandi tukaba tumara abameze neza icyo wabwira abafana ni icyo batameze abakinnyi bameze neza bose tumeze neza kibazo kuko ni mwiza muri ekipe asiga na habo kuza kudushyikira murakoze urabizazi iki kugikombe Ubona ko atunapaga mu mata wanyuma. Asa sana rero ko turi kumwe na Muhire Kefe nkuko mubibona byari bigoye kugira ngo ube wabasha kuba yagwa interview kubera ko ajya mu rwambariro kugira ngo abashe kuba yakurikirana ibigiye kubera mu rwambariro kugira ngo match abe bakomeza kuba bakwinjira ikigali nyuma yo gutsinda ikipe ya Etoile de l'Est. Bibutse ko iyi ni hano hose TV ndetse ikugeza iyi match byari bikomeye cyane. Morale ni yose kabisa kuri hano hose TV kandi hano mu kare. ariko ndabashikariza kuza ari benshi batusaba supportinge aho tuzabaye byishimo icyo wabwira abafana baba barimo kuvuga ko abakinnyi batameze neza kandi tukaba tumara abameze neza icyo wabwira abafana ni icyo batameze neza abakinnyi bameze neza bose tumeze neza kibazo kuko ni mwiza muri ekipe asiga na habo kuza kudushyikira murakoze urabizazi iki kugikombe Ubona ko atunapaga mu mata wanyuma. Asa sana rero ko turi kumwe na Muhire Kefe nkuko mubibona byari bigoye kugira ngo ube wabasha kuba yagwa interview kubera ko ajya mu rwambariro kugira ngo abashe kuba yakurikirana ibigiye kubera mu rwambariro kugira ngo match abe bakomeza kuba bakwinjira ikigali nyuma yo gutsinda ikipe ya Etoile de l'Est. Bibutse ko iyi ni hano hose TV ndetse ikugeza iyi match byari bikomeye cyane. Morale ni yose kabisa kuri hano hose TV kandi hano mu karere ka Ngoma abafana rero bakomeje kuba bavuga ati ibyishimo ni byinshi cyane nyuma yo kuzahara mu karere ka Ngoma bagacyura insinzi mu buryo babonaga byabonye ku munota wa 89 gushyirwa 90 ikipe Muhire Kefe akabasha gukombeza akatwara kugeza abonye igitego ku munota wa nyuma ubona ko byari ibintu bikomeye cyane rero ubona ko abafana b'ikipe ya siporo bishimiye iyi ntsinzi cyane cyane abantu hano bo mu karere ka Ngoma ndetse n'abantu baturutse i Kigali ubona ko byari sawa cyane rero tubashimira cyane ni fani karamu y'ikipe fani karamu ya Masha Generation akaba fani karamu bita sisi karamu urayibona nayo cyane abakunzi bayo
Enjoyinga internet dashira kubi 2016 gusa ndavuga mango 4G smartphone unlimited package ukoresha crazy kose naguhagarara sibyo gusa none unazaji ga 30 zagura gibi 2016 ubutwara zihananuye ziri kugura ibihumbi 8900 gusa mvuga iki sende kiki koko iri ni goro rutasanga hande yubuka mango 4G nonaha nawe kuryoshe ku bindi bisobanuro waduhamagara ku murongo wacu utishyurwa ni 2550 Mango 4G, truly 4G network.